bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana. Turasoma igice cya 5 umurongo wa mbere tugere ku murongo wa 9. Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu ibice ni 5. Turasoma duhereye ku murongo wa mbere tugere ku murongo wa 9. Hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'abayuda, nuko Yesu ajya i Yerusalemu, kandi Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu ruheburayo cyitwa Betesida, cyariho amabaraza 5. Muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi, harimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse, bari bategereje ko amazi yihinduriza. Kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi. Nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga indwara iyo ariyo yose. Hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye, amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye. Aramubaza ati, mbese urashaka gukira? Umurwayi aramusubiza ati, databuja, simfite umuntu njugunya mu kidendezi. Iyo amazi yihindurije nkiza, undi antanga kumanukamo. Yesu aramubwira ati, byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira, yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato. Matayo 11:28. Bibiliya iravuze ngo, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ndasubiramo, haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Ngiye kuganira ijambo rivuga ngo Yesu araruhura. Mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Kurimo icyifuzo tuza gusengera. Iyo ndirimbo sinibuka neza bayiririmbye, yavuze ngo nimwumve mbabwire ngo iby'izina ryiza, ngo ni izina riruhura, ngo ni izina ry'umucunguzi wacu. Yavuze ngo niryo riruhura urushye. Nimuvuga ngo amen. Nari nshatse kubabwira ijambo rivuga ngo Yesu agira ate? Araruhura. Haruhuka nde? Ndagira ngo mbatangarize ko dufite indushyi mu byiciro byose. Ngewe nzindushyi zita muri etaje, nzindushyi zigenda muri V8, nzindushyi zigenda n'igare, nzi n'izigenda na moto, nzindushyi zikodesha, nzi n'indushyi zitaha mu mazu yazo. Ngewe nzindushyi zize, nzi n'indushyi zitize. Ngewe nzindushyi ziba mu cyaro, nzi n'indushyi ziba mu mujyi. Habonetse umugabo rero atanze itangazo, ntarobanuye ngo wenda nzaruhuraho mu cyaro wo mu mujyi mbareke. Aravuze ngo mwese, iri jambo ririmo mwese, nta kurobanura kurimo. Aravuze ngo nimuze musange ndagira nte? Ndabaruhura. Reka mbabwire, isi irarushye, isi yuzuye indushyi, ariko ndabashimira ko mwamenye ahantu umuntu ashobora kujya agahura n'umuntu umuruhura atamwatse feza. Abantu bari hano mwasenze wenda nkuko twasenze cyangwa mwaturushije, abantu mwabaye mu byumba by'amasengesho bimwe byo hasi ukuntu biri ahantu hihereye. Abantu bari hano mwasenze wenda nkuko twasenze cyangwa mwaturushije, abantu mwabaye mu byumba by'amasengesho bimwe byo hasi ukuntu biri ahantu hiherereye mu byina muga. Hari ibyumba twagiye tubamo ku buryo umuntu wese wakigiyemo bamuhanurira. Mwese uko mwayibaye mu rusengero mukavamo mwese, buri wese bamurebeye. Abantu babaye mu ibyo byumba twabwiye ibintu bikomeye kandi twararuhutse pe. Hari icyo mperutsemo rero, nagiye mfite ibibazo, ngezeyo muhanuza, ngeze haravuga ngo mw'iki cyumweru uzitaba telefone y'umugisha. Simbizi niba hari abantu bahanura ibyo bintu bivuga ngo uzitaba telefone y'umugisha. Muhanuza arabimpanurira. Hari ku wa kabiri. Ku wa gatanu mbona telefone iriho polisi rimwe irampamagaye. Iyo telefone niyo muri Amerika. Ngikubita amaso kode, ndavuga nti ni ya telefone wa muhanuzi yahanuye. Nyitaba na discipline idasanzwe
ikintu cya mbere umuntu yarambwiye ngo ngemba muri Amerika, ndavuga ntibirabaye pe. Arambwira ngo buriya mukozi w'Imana ngo uri mu bantu maze igihe kinini nkurikira kuri social media cyane, mpita numva agatima gatangiye nko gusubira impembero nkibuka ibintu Imana yavuze. Arambwira ngo natekereje guhamagara mbura nimero yawe, maze iminsi nyishakisha nayibonye ejo, none ndaguhamagaye. Icyo nguhamagariye umutima uratera. Arambwira ati numvise mu bantu nahamagara bakansengera ni wowe, mfite ikibazo njya ndwara abadayimoni. Muri Amerika ariko Yesu isi muri Amerika yarambwiye ati nta kindi ninguhamagariye ni icyo ngicyo gusa unsengera nyandwara abadayimoni. Itanibaza ndavuga ngo niba muri Amerika twese twirwa dukina green card dushaka amafaranga ngo tujye, niba naho haba abadayimoni, murumva ko isi yose yozoye imiruho. Ariko habonetse umugabo muze kunkurikira, atanze itangazo, arahamagaye, aravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndagira nte ndabaruhura. Muraza kunyemerera niba wenda ari ugukura cyangwa sinzi ukuntu bimeze, bari umashaka kubwira ibintu abantu nitonze bakabyumva ko ari gihe tuza tukabashyira mu birere, munyeganyeze muhobere mukubite mubwire, ariko uburushyi bwakabutahana. Muze kunyemerera nze kuvuga bopoza ko ashobora kuba afite imyaka 20. Urafata 20 uteranyeho 38 iraba ingahe? 58. Mwumvi uyu muruho, sinzi imyaka ufite, sinzi imiruho yimaranye, yaba mike cyangwa yaba myinshi. Uyu muntu mw'imyaka 38 y'uburwayi na 20 y'amavuko ari ku kidendezi, yahuye n'ingeri z'abantu batandukanye. Kandi nawe urabizi, ukuriye igihembwe kimwe, ukuriye ukwezi kumwe kw'inzu, uguhaye 5, abo wahuye nabo ku kidendezi ntubambaze. Ariko Bibiliya yatubwiye mu y'imyaka yarahamaze ngo Yesu yaramurebye, Yesu ngo amurebye amenya ko hari ibintu abantu batazi. Ariko Yesu we ngo amurebye yamenye ko amaze igihe kirekire arwaye. Abantu ntibazi igihe umaze ukodesha, ntibazi igihe umaze utabyara, ntibazi igihe umaze udahembwa, ariko Yesu arabizi. Amurebye amenya ko. Ndashimira Yesu igihe kirekire arwaye. Yesu ikintu yakoze, yaravuze ngo uriya muntu reka noneho ngewe mwisangire. Yesu yiyizire. Mwiri teraniro turaza kumubwira ngo ni yiyizire, kuko abantu baraje bagenda batabikemuye. Ariko iyo Yesu ashyiraho iherezo. Bibiliya yabwiye ngo yaraje amugezeho, ntago yaje muri detail. Iyo Yesu aje nta kubaza imyaka ukodesha, nta kubaza imyaka umaze utabyara, nta kubaza imyaka umaze nta kazi. Yaraje akoresha ijambo rimwe gusa, aramubwiye ngo urashaka gukira. Nuko Yesu azavuga. Umurwayi ibyo yasubije mwabyumvishe, ariko bitangaza biragoye. Yesu aramubwira ngo urashaka gukira, subiza yego cyangwa oya. Umurwayi asubiza ibintu bitandukanye n'ibyo yabajijwe. Abwira Yesu ngo simfite umuntu. Yesu aramubwira ngo ibyo nkubajije sibyo usubiza, wowe urashaka gukira. Umurwayi ngo simfite umuntu mujugunyamo. Abakomantari bavuga ibintu uyu mugabo yavuze byarimo ivangirwa riteye ubwoba. Icyo kivuye yabwira Yesu atari kubundi hari ikindi wibeshyeho, uyu munsi ntibakira, ni ku isabato. Waje ku munsi ikidendezi kitajya kibindura. Yesu aramubwira ngo ninge sabato, reka isabato. Urashaka gukira. Murwayi ati nubundi n'amasaha yo gukira yarenze, ikidendezi kihinduriza saa. Ariko mwakagira Imana mo. Ibi bintu uri kuvuga ngo imyaka, ariko mumeze gabanya ibintu by'amagambo, subiza yego mubwire ngo naje ndashaka akazi, ndashaka umugabo, ndashaka umugore. Ngo imyaka yo gushyingirwa ngo yarare. Aramubwira ngo aravuga ngo isaha yo gukira yarenze. Yesu aramureba. Icyo nkundira Yesu ntameze nk'abantu. Hari umuntu yahita gutaha akigendera. Yesu arangije aramubwira ngo ninge sabato, ninge nyiri kidendezi. Witegereza marayika, witegereza kudepoza,
witegereza kwa purayinga tukivugana. Haguruka, wahagurutse yumva birakunze. Yesu aragiye amubwira ngo zinga uburiri bwawe, arangije ngo arabuzinga. Yesu aramubwira ngo ngaho genda. Ateye intambwe biremera, yapurayize birakunda, acuruje biremera, ashingiwe birakunda. Tera haleluya. Yesu araruhura atitaye ku myaka, kandi mubo yaruhuye nanjye ndimo, kandi nawe urimo. Nimuvuga ngo amen, nimuvuga ngo amen. Kandi zitandukanye n'izo mwibwiraga. Ubu hari abari bazi ngo bafite umuntu wagiye hanze, siho Yesu azanyura. Hari abavuga ngo bababe ba dogiteri, siho Yesu azanyura. Hari abavuga ngo bafite ngo ibyo batangaho ingwate, siho Yesu azanyura. Nje kubabwira inzira ajya acamo, aje kudutabara. Ni amasiripurize yiwe yihariye. Iri rembo niwe wenyine uricamo akadutabara. Niwe wemera izi nzira ukazumva ukazikingura. Yesu arakugirira neza. Nimuvuge ngo amen. Inzira ya mbere y'ambaro. Dufite indushyi zambaye ibirebire, dufite indushyi zirya igaburo rye, kantaza kugira ibyo nza gukomanga. Bibiliya yabwiye ngo uyu mugore w'umusamariyakazi yararushye, ashaka inzira yacamo ngo aruhuke, arayibura. Ariko aza kumenya ko hari inzira abapagana abanyabyaha bacamo bakaruhuka. Bibiliya yambwiye muri iki gice ngo uyu mugore agira inyota, ngo yumva ko hari iriba ry'umugabo witwa Yakobo, ngo abantu bajyaho ngo bakanywa amazi ngo bagashira inyota. Ariko iriba rya Yakobo abayanyweye bagize inyota ukundi. Uyu mugore ngo yagiye ku iriba, ageze ku iriba ahasanga umugabo ujya uruhura, bagikubitana. Uwo mugabo namukunze, yahise abwira umugore ati mugore wampa ku mazi yo kunywa. Umugore abwira Yesu ati hoya ntiduhuye, mu bwoko ntibyemera. Yaravuze ngo ko uyu mugore yavuze ko ari iki? Yaravuze ko ndi umusamariyakazi ukaba umuyuzi. Umugore ngo aranywa, arangije ngo ajya mu mudugudu, ararimba aravuga ngo nimureke ndirimbe, nahuye na Mesiya. Kandi guhura n'uwo mwami ntabwo ari ibisanzwe. Abwira abanyamudugudu, arababwira ngo nahuye n'umugabo yamenye ibyanjye ntajya ahishwa. Inzira ya mbere twanyuzemo tukaruhuka ni ukwihana. Nimuvuge ngo amen. Imana ibeze uve mu iri teraniro uruhutse. Inzira ya kabiri irekanye iveho. Inzira ya kabiri, urankurikiye? Inzira ya kabiri tunyuramo tukaruhuka ni inzira ya kabiri Yesu anyuramo aje kuturuhura tukaruhuka. Ni inzira yitwa abantu beza, abantu bazima. Iyo Yesu aje kuturuhura, inzira ya kabiri anyura mu bantu beza bazima. Ndagira ngo utangarize ko ubuzima bwawe bwaruhuka uhuye n'umuntu muzima umwe wenyine. Umwe yakuruhura ukaruhuka. Warya mushango babashyire muri groupe, ntihakenewe groupe. Babiri bonyine bagushakira igishoro ugacuruza. Babiri beza. Muri Mariko, ntago ndaza gusoma kubera umwanya wanjye. Muri Mariko mu bice bibiri hatubwira umugabo ngo wirirwaga ku nzira asabiriza yari ikiremo. Anyurwaho n'abagabo bangahe? Sinzi ko mwasoma. Yanyuzwaho n'abagabo bangahe? 4. Abagabo 4 ngo bari bagiye Kaperinawumu gusenga. Ngo bamugezeho Yesu ajya anyura mu bantu beza, akanyuraho bamurebye gusa. Abantu beza bajya batugirira imbabazi bamurebye. Ngo bari abagabo bagiye mu materaniro bambaye neza, ngo bamugezeho baravuga ngo uyu mugabo kandi hari icyo twamufasha akaruhuka. Uzi ko abagabo banejeje bagiye kumutirira ingobyi. Ukuri hari abantu bakwishingira bakagusabira ideni ugacuruza. Uzaragira ngo byakunanira. Abantu babiri bonyine bakujyana Dubai. Wavukire Kacyiru, ukurire Kacyiru, wige Kacyiru, usabirwe Kacyiru, ubyarire Kacyiru, usaziye Kacyiru. Mani kumpurize n'abantu. Ukuri umuntu yakurihira indege ukajya muri Amerika umwe, ntibisaba benshi. Ntago bisa kwiki. Usa muri shika wogiwe ntiwakora. N'abantu gusa beza ukeneye bakakubwira uko bigenda. Ngo bamugezeho. Nasomye amagambo araneze nyuma. Hari ubwo tugira binyuma tukabura b'imbere. Ndabivugane. Hari ubwo usanga dufite abantu binyuma ariko tukabura abantu bahehe b'imbere. Ndagira ngo utangarize ko abantu b'imbere hari ibyo baza binyuma batazi.
dufite abantu badupushinga badusunika, ariko badusunikiye tugasanga nta bantu bahari. Harimo kamera hano Spirit?